Igice cya gatatu. Ubibutse kugandukira abatware n'abafite ubushobozi no kubumvira, babe biteguye gukora imirimo myiza yose, batagira uwo basebya, batarwana, ahubwo bagira ineza, berekana ubugwaneza bwose ku bantu bose. Kuko natwe kera twari abapfapfa, tutumvira kandi tuyobagurika, turi mu bubata bw'irari ribi n'ibinezeza bitari bimwe, duhora tugira igomwa n'ishyari, turi abo kwangwa urunuka, natwe twangana. Nyamara kugira neza kw'Imana Umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse iradukiza, itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa, ariko kubyarwa ubwa kabiri, ikadukirisha no guhindurwa bashya n'Umwuka Wera, uwo yahaye Yesu Kristo Umukiza wacu kuducuncumuriraho cyane, kugira ngo dutsindishirizwe n'ubuntu bwayo, duhere ko tube abaragwa, dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Iryo jambo ni iryo kwizerwa, kandi ndashaka ko uhamya ibyo ubikomeyeho cyane, kugira ngo abizeye Imana bagire umwete wo kumaramaza gukora imirimo myiza. Ibyo ni byo byiza kuko bigira icyo bimarira abantu, ariko ibibazo by'ubupfu n'amasekuruza n'intonganya no kujya impaka z'amategeko ujye ubizibukira, kuko ari ntacyo bimaze kandi ari iby'ubusa. Nihagira uwirema ibice, numara kumuhana ubwa mbere n'ubwa kabiri, ntukamwemere, kuko uzi yuko umeze atyo agoramye kandi akora ibyaha yicira urubanza. Ningutumaho Arutema cyangwa Tukiko, uzagira umwete wo kunsanga i Nikopoli, kuko ariho nagambiriye kumarira igihe cy'imbeho. Ugire n'umwete wo guherekeza neza Zena, umuhanga mu by'amategeko, na Apolo, kugira ngo batazagira icyo babura. Kandi abacu nabo bige kumaramaza gukora imirimo myiza, babone uko bakenura abakwiriye, kugira ngo abacu be kugumbaha. Abo turi kumwe bose baragutashya. Unahiriza abadukunda dufatanije kwizera. Ubuntu bw'Imana bubane namwe mwese.